inema y'umwami wacu Yesu Kristu n'urukundo rw'Imana Data n'ubusabane bw'Roho Mutagatifu bibane namwe. Bicare umwanya muto. Icyubahiro Musenyeri Vincent Harorimana umwepiskopi wa Diyosezi ya Ruhengeri, icyubahiro Musenyeri Edouard Sinayobye umwepiskopi wa Diyosezi ya Cyangugu, icyubahiro Musenyeri Balthazar Ntivuguruzwa umwepiskopi wa Diyosezi ya Kabgayi, basaserdoti biyeguriye Imana, bakristo bavandimwe, inshuti z'umuryango wa Padiri Felicien, kugira ngo munyemerere muri aka kanya mbagezeho umuncamake ubuzima bwa Padiri Felicien Hategekimana waje guherekeza uyu munsi. Padiri Felicien Hategekimana yavukiye muri paruwasi ya Kitabi, ni mu mudugudu wa Uwinka, Kagari ka Mujuga, Murenge wa Kitabi, Akarere ka Nyamagabe, akaba yaravutse tariki 8 z'ukwa kabiri 1976. Ni mwene Murekezi Stefano na Mukangango Esperance. Yize amashuri abanza mu Mushuga n'Inkumbure guhera muri 1983 kugeza muri 1992. Amashuri yisumbuye yayigiye muri Collège de Kibeho ndetse no mu ishuri rya Groupe Scolaire Notre Dame de la Paix cyane. Mbere y'uko ajya mu seminari nkuru yabaye umurezi mu mashuri abanza, aba n'umusosiyali wa Caritas ya Diyosezi n'umukangurambaga w'amajyambere. Seminari nkuru yayitangiye muri 2003 ayirangiza muri 2011, aho yahawe ubupadiri tariki 13 z'ukwa munani 2011. Yahise yakora ubutumwa butandukanye, abapadiri bungirije wa paruwasi ya Muganza, umuyobozi wa Groupe Scolaire Gatare ndetse n'umuyobozi wa Groupe Scolaire Marie Merci, aza kuba padiri mukuru wa paruwasi ya Cyanika muri 2019. Muri 2021 yabaye umuyobozi wa Caritas ya Gikongoro na perezida wa komisiyo y'ubutabera n'amahoro. Guhera muri 2022 yeza yitabye Imana, yabaga muri Evesha ya Gikongoro mu kiruhuko cy'uburwayi ndetse ari nako yivuza. Nyagasani amuha iruhuko ridashira maze amwereka iteka aruhukire mu mahoro. Duhaguruke dukomeze misa tumusabe. Ibyaha byacu turushaho kuba ijambo ry'Imana n'uko tutamuvugasha dufite umutima usukuye. Nemera imbere y'Imana ishobora byose, Imana ishobora byose nitubabarire idukize ibyaha byacu maze izatugeze mu bugingo bw'iteka. Imana nisingizwe mu ijuru.
Ukwiye barabisimburanite